Заболин ща. Murakoze cyane reka dutangire dusenga Imana kugira ngo Imana ibane natwe muri uyu mwanya w'ijambo ry'ubugingo ijambo ry'Imana ijambo ryo gufasha imitima yacu muri ibi bihe twitegura kwizihiza umunsi mukuru w'ivuka ry'umwami wacu Yesu Kristo. Turagushimiye mwami Imana kugumugisha uduhaye wakumva ijambo ryawe
turagushimiye kubw'umwuka wera uri muri twebwe turagushimiye kubw'itorero washyizeho karyubaka ku rutare kugira ngo amarembo y'ikuzimu atazarishobora turagushimira Kristo ubudahangarwa bukomeye cyane wahaye itorero turagushimira kandi ijambo ryawe rizima ritugaragariza urukundo wakunze abari mu isi ritugaragariza agaciro k'itorero ritugaragariza kwitanga gukomeye cyane ritugaragariza urukundo cyubahiro kibi cyawe imitima yose yiteguye kwakira neza iri jambo turayisengera kugira ngo mwami Imana tugire umugisha uturutse mu byanditswe byera urakoze cyane kubana natwe ukaduha umugisha tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu amen kuri uyu munsi turasoma ijambo riboneka muri Yesaya igice cya 9 turasoma umurongo wa 5 wonyine nuko umwana yatuvukiye duhawe umwana w'umuhungu ubutware buzaba ku bitugu bye azitwa igitangaza umujyanama Imana ikomeye data wa twese uhoraho umwami w'amahoro amen iri ni ijambo rigaragaza ubuhanuzi bwa Yesaya rigaragaza yuko mbere yo kugira ngo umwami wacu avuke byari byarabanje guhanurwa turaza kuhagaruka kuri iriya mirongo tumaze gusoma muri Yesaya uyu munsi turaza kurebera hamwe ivuka rya Yesu icyo rikuye kwigisha abakristo icyo rikuye kwigisha abanyetorero kuvuka kwa Yesu uyu munsi mukuru twizihiza umunsi mukuru abanyetorero bakunda cyane umunsi mukuru itorero riha gaciro rigategura mbese nayahe masomo dushobora gukuramo hari amasomo twateguye tugiye kubaganirizaho muri uyu mwanya inyigisho z'ingenzi inyigisho dushobora kuvana muri uyu munsi mukuru ivuka rya Yesu tutarahagera rero reka tubanze dusobanure yuko abahanuzi bahanuye ivuka rya Yesu Kristo umwami wacu ni ukuvuga ko Yesu kuvuka kwe wari umugambi w'Imana wateguwe igihe kirekire Yakobo niwe wahanuye bwa mbere itangira igice cya 49 murongo wa 10 avuga ko inkoni y'ubwami itazava kuri Yuda nyirayo ataraza uwo yarahanuye ni Yesu wagombaga kuza hakurikiyeho Mose ahanura mu gutegeka kwa 2:18 murongo wa 18 avuga ko Imana izaduhagurukiriza umuhanuzi ukomeye uwo muhanuzi ukomeye yaravuze ni Yesu hakurikiyeho Balamu ahanura mu kubara 24:17 avuga ko arimwa mureba ati ndamureba ariko subu bivuze yuko yararimwa abona imirimo ya Kristo ariko akabona igihe atari icyo ariko hazaza ikindi gihe Kristo ubwo buhanuzi bumuvuzweho buzasohora hakurikiyeho Yobu Yobu muri 19:25 yaravuze ngo nzi ko umucunguzi wanjye ariho uwo mucunguzi yaravuze nta wundi ni Kristo yarariho hakurikiyeho Dawidi mu ndirimbo yagiye aririmba zagiye zihanura kuza kwa Yesu kuvuka kwe Zaburi ya 22:4 haravuga ngo ari kuruwera intebe yawe igoswe n'amashimwe y'abayisraheli aha ni Yesu wari uvuzwe ku intebe ye iriho kandi ari yera Salomo nawe mu migani ye yagiye avuga Kristo igice cya 8:22 yavuze ko mu itangira ry'imirimo Imana yari yaragabiye Kristo Yesaya niwe wakurikiye nkuko namaze no kubibasomera yaravuze ngo nuko umwana yatuvukiye we yahanuye Yesu habura imyaka 70 Yesu ngo avuke ariko yamubonaga ari nk'uwo munsi yavutse ariko haburaga imyaka 70 yose hakurikira Yeremiya Yeremiya avuga ko Yesu mu gice cya 23:5 avuga ko Yesu azima akaba umwami kandi agakorana ubwenge uyu murongo ndawukunda cyane ngo Yesu azima aba umwami kandi azakorana ubwenge hakurikiye Danieli avuga muri gice cya 2:44 avuga yuko hazima ubwami bwa Isiraheli butazahanguka buriya bwami yaravuze
nubwami bwo mu ngoma y'imyaka igihumbi urumva iwe yarenze ibyivuka iby'imirimo by'ubutware by'igihe cy'itorero ahita areba igihe cy'ingoma y'imyaka igihumbi haza ba Hoseya Hoseya avuga yuko iye Imana izaduhamagara izahamagara umwana wayo akava muri Egiputa ni Hoseya 11 umurongo waho wa mbere haza Mika aravuga ngo uwo mwana azatubera amahoro muri Mika igice cya 5 ku murongo waho wa 4 hakurikiraho Zakariya aravuga ngo dore umwami wawe ajahuri muri Zekariya igice cya 9 ku murongo wa 9 hakurikiraho Maraki Maraki akavuga ko mu gice cya 3 ku murongo waho wa 20 avuga ko abubaha uwiteka izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa iryo zuba ryo gukiranuka nta wundi ni Kristo murumva yuko abahanuzi bagiye bahanura Yesu ataranaza bivuze ko wari umugambi w'Imana Imana yateguye igihe kirekire Paulo yavuze mu Bagalatiya aravuga ngo maze igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngo acungure abatwarwa nayo biduheshe guhinduka abana b'Imana aho ni mu Bagalatiya igice cya 4 ku murongo wa 4 uyu mugambi rero Imana yari yarawuteguye kuva kera Imana yari yarabiteguye abahanuzi barabivuga barabihanura birandikwa ariko byagezeho birasohora ko byasohoye umwami wacu akaza akavukira muri iyi si ni iki bishobora kutwigisha mbese Noheli umunsi mukuru twizihiza bivuka rya Yesu ni umunsi wo kwifata neza ni byiza ni umunsi wo kurya kwambara neza no kujya gusenga mbese ni icyo bisobanuye umunsi hari n'abantu bajya gusenga ugasanga umwaka wose warushize adasenga ariko akavuga ati ni kuri Noheli reka njye gusenga hari n'umuntu nigeze kubaza ntese ni nari mubonanye umwanda mwinshi ni uheruka gukaraba arambwira ngo aheruka gukaraba kuri Noheli kandi ubwo twari turi mu kwezi kwa gatandatu ngeze umuntu umaze amezi atandatu adakaraba ngo azakaraba kuri Noheli ti ubwo Yesu yavutse reka nkarabe nge nange mu gusenga murumva ntabwo ari cyo gisobanuro kujya guhaha kurya neza kwifata neza ni byiza cyane kuko ni umunsi mukuru no gusabana no kwishimana n'abana n'umuryango ni byiza cyane ariko tumenye ivuka rya Yesu rikwiye kutwigisha iki nk'abakristo nk'abizera nk'abana b'Imana icyambere nidusobanukirwe urukundo Imana yadukunze Yohana igice cya 3 umurongo wa 16 haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizere wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho ngiyi intego ikomeye cyane rero tugomba kuzirikana nuko Imana yadukunze yarangiza kudukunda ikatanga umwana wayo w'ikinege akaza kugira ngo adupfire kugira ngo umwizera atazarimbuka ahubwo azabone ubugingo buhoraho uru rukundo Imana yadukunze igatanga ni urukundo tugomba kuzirikana cyane kuri uyu munsi mukuru tuba twizihizaho ivuka rya Yesu turihuta kugira ngo nibura mze kuganira ibintu byinshi ko nateguye ibintu 15 tugomba kureba ivuka rya Yesu rikwiriye kutwigisha cyambere rero nari nyivuze ni urukundo kumenya urukundo Imana yadukunze icya kabiri umunsi mukuru ivuka rya Yesu utwigishe kwicisha bugufi kwiyoroshya twigishe kwicisha bugufi cyane kumva ko hari icyo uri cyo kumva ko ukomeye cyane kumva yuko ufite icyubahiro kumva yuko ari wowe nta wundi muntu washobora gukora ibyo ukora uretse wowe wenyine ntabwo uba warasobanukiwe neza akamaro k'ivuka rya Yesu kumva yuko utagomba gushyikirana n'abantu batoya kumva ko wowe ugomba kuvugana n'abantu mureshya abo mutareshya ntimuramukanye ntimuvugane ntabwo uba warasobanukiwe neza icyubahiro n'agaciro k'umunsi mukuru w'ivuka rya Yesu iyo turebye mu Bafilipi igice cya kabiri Abafilipi mu rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi igice cya kabiri ku murongo wa 5 haravuga ngo mugire umutima
wari muri Kristo Yesu uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana ntiyatekereje yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi araganduka ntiyanga no gupfa ndetse urupfu rwo kumusaraba nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane kamuha izina risumba yandi mazina yose kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu arayi ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo munsi y'isi kandi indimi zose zihamye Yesu Kristo kwa ruwiteka ngo Imana Data wa twese ihimbazwe amena. Urumva ubutunzi buri muri mirongo nta ni ukwicisha bugufi izina risumba yandi mazina byaturutse mu kwicisha bugufi kugira ngo amavi yose apfukame byaturutse mu kwicisha bugufi twebweho dusigaye dukunda icyubahiro cyane nta nicyo turakora abantu b'ikigiye basigaye bashaka no guhembwa batakoze ab'ikigiye bashaka no kurya batatetse ab'ikigiye bashaka kubwirwa neza kandi bakoze nabi ariko ni mu burebe inzira Yesu yanyuze kugira ngo amavi yose apfukame haraho yanyuze uwo nubwo yabanje kugira kamero k'Imana ntiyatekereje ko guhana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa ahubwo yisiga ubusa ajyana kamero k'umugaragu w'imbata agira ishusho y'umuntu kandi amaze kuboneka afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi kwicisha bugufi bene data ni isomo rikwiriye kuva muri uyu munsi mukuru twizihiza wa Noheli kwicisha bugufi none kuganduka ngo niyanga no gupfa urupfu rwo kumusaraba nicyo cyatumye mwumva uyu murongo utangira uvuga ngo nicyo cyatumye ntabwo byizanye ahubwo hari icyo yabanje gukora hanyuma haza gukurikiraho ikindi kubera kwicisha bugufi kwiyoroshya gusiga kuringanira n'Imana guhana n'Imana ibyo kubireka kemera gapfa kumusaraba kiyoroshya kavuka hantu habi akabaho mu buzima butari bwiza cyo cyatumye Imana imushyira hejuru kwicisha bugufi ikindi rindi somo dukwiriye kuvana kuri Noheli ku munsi mukuru ivuka rya Yesu nirihe n'ukuririmba muri Luka igice cya kabiri ku murongo waho wa 13 ubutumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka igice cya kabiri murongo waho wa 13 hari ubutumwa bwiza cyane bwavuzwe n'abamarayika haravuga ngo muri ako kanya akaboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi ziri kumwe na marayika uwo zisingiza Imana ziti mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana no mu isi amahoro abe mu bo Imana yishimira ni ukuvuga iyi mirongo irakomeye cyane Yesu mu kuvuka kwe haise haboneka korale yo mu ijuru haise haboneka indirimbo nagira ngo tubabwire bene data umunsi mukuru wo kuvuka kwa Yesu ni umunsi utwibutsa yuko dukwiriye kuririmbira Imana dukwiye kuririmba tuvuga ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana kandi no mu isi amahoro abe mu Imana yishimira iyi ndirimbo ikubiyemo amagambo akomeye cyane ariko icyo ngambiriye ahangaha ni ugukundisha abaririmbyi umurimo wo kuririmba bahisemo ni umurimo ukomeye cyane umurimo ukorwa mu ijuru umurimo wakoze Yesu akivuka ni umurimo ijuru ryishimira cyane umurimo wo kuririmba kandi uyu ni umurimo abashumba bagomba guha agaciro ni umurimo abapastori bagomba kubaha ni umurimo ukomeye cyane kuri Noheli abana baririmbe kuri Noheli urubyiruko ruririmbe kuri Noheli abakuru baririmbe kuri Noheli abantu bose baririmbe bavuge ngo mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana mu isi amahoro abe mu Imana yishimira abari muri korale abari kuririmba mwahisemo neza cyane kuko murimo murakora umurimo watangiriye mu ijuru murimo murakora umurimo Yesu yatangije murimo murakora umurimo abamarayika batangije bakimara kubona ku mwami wacu avutse nta kindi babonye bakora babonye ko bakwiriye kuririmba baririmbyi ni muhimba indirimbo zituruka mu byanditswe ni muhimba indirimbo mwuzuye umwuka wera Imana irabashyigikiye umurimo wa kane ni ukwizera kw'Imana yacu ivuga kandi gasohoza uyu ni umumaro wa kane uyu ni umurimo ukomeye cyane dukwiriye kuzirikana kuri Noheli kwizera kw'Imana yacu ivuga kandi Imana yacu gasohoza icyo yavuze ubutumwa bwiza bwa Luka igice cya mbere ku murongo wa 45 havuga ijambo rikomeye cyane muri Luka igice cya mbere umurongo waho wa 45 haravuga ngo kandi hahirwa uwizeye yuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora iri ni ijambo rikomeye cyane kuko natangiye mbabwira yuko kuvuka kwa Yesu byari byarahanuwe biba byarahanuwe mbere
biba byari byaravuzwe hahirwa rero wizera yuko imana ibyo yamubwiye bizasohora kwizera ku imana yacu ivuga imana yacu iravuga irareba ira irumva kandi imana yacu irakora aha rero tugambiriye kuvuga kwivuga twarangiza tugasobanura ko ivuga ikarinda rya jambo yavuze kugeza irisohoje abanyumva mwikirize amena nukuvuga iravuga yarangiza ikarinda iryo jambo kandi iryo jambo ikazari ikazarisohoza icyo ni cyakane icya gatanu dushaka kumusobanukirwa yuko imana yacu itarobanura ku butoni irivuka rya Yesu niritwigishe ku imana itarobanura ku butoni tugendeye kuri mirongo yo muri Luka gice cya kabiri murongo waho wa 9 haravuga ngo nuko malaika w'umwami imana abahagarari ruhande ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose bagira ubwoba bwinshi aba ni bande murongo wa 8 muri icyo gihugu harimo abungeri baragira ku gikumba bahindana kurinda umukumbi aba ni abashumba abantu babungeri bibereye mu ishyamba bari kuragira ni murebe ukuntu imana yacu yiyoroshya aba bashumba aba bantu babiyambariye imyenda itubashywe cyane ariko bari ku murimo ukomeye cyane wo kuragira umukumbi aba nibo marayika yabwiye iyi nkuru bwa mbere isomo ryavamo rero muraryumva mwese n'ukwiyoroshya n'ukwiyoroshya hakagaragara ko imana yacu ari nyacyubahiro kandi kwitarobanura ku butoni ni murebe iyi mirongo yo muri Matayo igice cya kabiri Matayo igice cya kabiri ku murongo waho wa mbere none dufate iyi mirongo yo muri Luka tuyihuze niyo mirongo muze kumva ukuntu imana yacu itegura ibintu neza muri Matayo igice cya kabiri murongo wa mbere aravuga ngo Yesu amaze kuvukira i Betlehem mu gihugu cy'Yudaya ku ngoma y'umwami Herode haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bagiye Yerusalemu barabaza bati umwami wa Yuda wavutse ari he ko twabonye inyenyeri ye turi burasirazuba none tukaba tuje kumuramya mwumve iri somo urumva ahangaha aba ni abanyabwenge aba ni abanyabwenge bagiye kumurikirwa n'inyenyeri bagiye kureba aho umwami yavukiye noneho muri Luka hagaragaje noneho abashumba isomo ni irihe ni rigaragaza ko imana urukundo rwayo rufata impande zose rurafata abanyabwenge rurafata n'abashumba rurafata bize rurafata abatarize rurafata abakire rurafata n'abakene rurafata abantu bakomeye rurafata n'aboroheje kwiyoroshya kubana n'inzego zose ntihagire icyiciro na kimwe gisigara uyu muco uyu mutima uyu nutugeremo natwe uko imana yabiteguye igakorana n'abanyabwenge igakorana n'abashumba abari somo dukura ku kwizihiza noheri muri uyu mwaka icya gatandatu ni gutura amaturo gutura imana amaturo mu gice cya kabiri muri Matayo umurongo waho wa 11 haravuga ngo iki haravuga ngo bageze mu nzu basanga mu mwana hamwe na nyina Mariya barapfukama baramuramya maze bahambura imitwaro yabo bamutura amaturo y'izahabu n'icyome n'ishangi imana yacu ihabwa icyubahiro izahabu icyome ndetse n'ishangi aya ni amaturo baravuze ko tugiye kureba umwami turajyana iki ko tugiye kureba umwami turareba umwami ntaturo basanga ntago bibaho niyo mpamvu noheri umunsi mukuru ivuka rya Yesu utwigisha usobanurira abakristo ko bakwiriye kujya mu nzu y'Imana bajyanye amaturo ababo bajyanye amaturo afite n'ibisobanuro izahabu iravuga ngo ni umwami w'ijuru n'isi icyome kikavuga yuko azapfa mu cyimbo cy'abanyabyaha ishangi bigasobanura ngo yo tumusenza arumva nuvuga ngo ni amaturo asobanura ibintu urumva birasobanutse ariko nawe ituro ufite nawe wariha igisobanuro iri turo nditanze kubera ko Imana yangiriye neza iri turo nditanze kuko Imana yampaye umugisha ukagenda mu nzu y'Imana ukaritanga kubera yuko ivuka rya Yesu riratwigisha n'iri somo icya karindwi itangiriro ry'inzira y'agakiza dufite ni ukubera
ivuka rya Yesu Kristo. Muzasoma indirimbo ya 375 igenda igaragaza iminsi yagiye ibaho. Habaye umunsi, habaye umunsi, habaye umunsi, habaye umunsi, none hazaba umunsi. Urumva umunsi uzaba wo kugaruka kwa Yesu hazaba hara urabanzirizwa n'undi munsi wabaye noneho umwami akavuka. Uyu munsi rero wabanje ni wo wateguye iyindi minsi zaba. Imana ishimwe cyane. Nagira ngo mbasobanurire ikindi gisobanuro cy'8 n'ukubaha gahunda z'itorero. Ivuka rya Yesu ridushishikariza kubaha gahunda z'itorero. Muri Luka niho biri kugaragara neza cyane mu gice cya mbere, ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka igice cya mbere, tugasoma umurongo waho wa 21. Haravuga neza cyane Luka igice cya mbere umurongo wa 20, umurongo wa 21. Ubutumwa bwiza bwa Yesu kubwanditswe na Luka igice cya kabiri. Turebe igice cya kabiri kugira ngo twihute. Umurongo waho wa 21 haravuga ngo iki? Haravuga ngo nuko iminsi 8 ishize arakebwa bamwita Yesu. Ryazina ryari ryaravuzwe marayika ryari ryaravuzwe na marayika nyina atarasama. Iminsi yo kwezwa kwabishize bakurikije amategeko ya Mose bamujyaniye i Yerusalemu ngo bamumurikire umwami Imana. Murumva iri jambo uko rivuze, iminsi iyo minsi 8 ishize arakebwa bamwita nde? Bamwita Yesu. Izina ryari ryaravuzwe, izina ryari ryaravuzwe na marayika, izina ryari ryaravuzwe na marayika nyina tarasama. Iyo minsi yo kwezwa kwabishize bakurikije amategeko ya Mose bamujyana i Yerusalemu ngo bamumurikire umwami Imana. Bivuze iki rero? Bivuze za gahunda zo mu rusengero. Hari gahunda zo gusengera umwana wavutse itorero rigira, hari gahunda z'iminsi mikuru y'itorero, hari gahunda z'ubukwe, hari gahunda z'umubatizo, hari gahunda z'igaburo ryera, gahunda zose zo mu rusengero. Ni byiza cyane kuzubahiriza. Murabona ko na Yesu yazubahirije, ababyeyi be bakamufasha kubahiriza gahunda nk'uko byari byarateguwe. Ntabwo rero umukristo agomba kwirengagiza gahunda z'itorero. Icyakenda ni imikoranire iri hagati y'abamarayika n'abantu. Iri jambo rirakomeye. Reka abandi ryo tureba muri Luka mu gice cya mbere umurongo waho wa 26. Haravuga ngo mu kwezi kwa gatandatu marayika Gabriel atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa Nazareti ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwa Yosefu wo mu nzu ya Dawidi. Izina ry'uwo mwami ryari Maria. Ivuka rya Yesu uhereye kera bagihanura kugeza igihe noneho bigiye gusohorera, habaye imikoranire iri hagati y'abamarayika n'abantu. Habaye imikoranire y'ubutumwa bwa Gabriel, Gabriel avugana na Maria, marayika avugana na Yosefu, haba mu nzozi, haba mu ijwi, haba iri jwi Gabriel yakoresheje kwa Maria. Ni ukuvuga ngo biragaragaza ko Imana ikorana n'abantu bayo. Reka rero mbashishikarize yuko mu mikorere yacu, mu mikorere y'imirimo Imana duhamagariye itandukanye, tugire imikoranire iri hagati y'ijuru n'isi. Ni ukuvuga ibyo dukora tube tufitanye imikoranire myiza n'Imana, tumenye yuko imikoranire hagati y'Imana n'abantu ikiriho. N'uriya musaraba wa Yesu nicyo usobanura. Igiti kimanuka kiraduhuza n'Imana, igitambika kigafata imibandire yacu n'abantu. Bivuze ngo ubana n'Imana warangiza ukabana n'abantu neza. Imana idufashe iyi mikoranire y'abamarayika n'abantu, tumenye yuko ari isomo tuvana mu ivuka rya Yesu. Icyacumi ni ukumvira Imana. Imirongo iri hano muri Matayo iratangaje cyane, dukwiriye kwisobanukirwa. Gice cya mbere muri Matayo umurongo waho wa 18 haravuga ngo kuvuka kwa Yesu Kristo kwagenze gutya. Nyina Maria yari yarasabwe na Yosefu ariko yari ataramurongora, babona afite inda y'umwuka wera.
umugabo wa Yosefu kuko ari umukiranutsi kandi adashaka kumukoza isoni kumugaragaro yigira inama yo kumubenga rwihishwa akibitekereza. Malaika w'umwami Imana amubonekera mu nzozi ati Yosefu mwene Dawidi witinya kurongora umugeni wawe Mariya kuko imbuti murimo ari umwuka wera azabyara umuhungu uzamwite Yesu kuko ari uzakiza abantu ibyaha byabo. Nuko ibyo byose byabereyeho kugira ngo iby'umwami Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore ngo dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu azitwa Emmanuel bisobanurwa ngo Imana iri kumwe natwe. Yosefu akangutse abigenza uko malayika w'umwami Imana yamutegetse arongora umugeni we ariko ntibaryamana arinda ageze igihe yabyariye umuhungu amwita Yesu. Murumva kumvira Imana ni iyi mirongo ubwayo nyisoma gutya birumvikana. Kumvira Imana biduha isomo risigara mu mitima yacu twizihiza iyi Noheli. Kumvira Imana unana Yosefu natubera icyitegererezo cyiza cy'umugabo wumviye Imana. Uko Yosefu yumviye Imana ni ku ijwi ry'Imana ryavuganye nawe rivugana nanjye rivugana nawe. Iryo jwi rero ibyo ritubwira icyo bibiri dusaba icyo Imana yatubwiye natwe tucyumvire. 11 ikintu cya 11 isomo dushobora gusigarana nuko icyo yakubwiye igiherekesha ikimenyetso gihamya ko ariyo mwavuganye. Icyo Imana yakubwiye igiherekeresha ikimenyetso gihamya ko ari Imana mwavuganye. Ndagira mbasobanurire bene data Imana yacu ni Imana y'ibimenyetso. Ni ukuvuga iyi Imana ivuze icyo ngicyo yavuze igihere igihamisha cyangwa se igiherekeresha ikimenyetso. Murebe muri Luka igice cya mbere umurongo wa 36 haravuga ngo kandi dore mwene wanyu Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu yo muzabukuru uwitwaga ingumba none ubu uku n'ukwezi kwe kwa 6 kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Iki ni ikiganiro marayika yari arimo agirana na Mariya nk'uko nayo niyo nabibabwiye ruguru. Ariko icyo marayika yaravuganye na Mariya cyari gikomeye bisobanuye iki? Bisobanuye ko kugira ngo byumvikane itimuhe ikimenyetso marayika ahita amubwira ati reka hari n'ikindi kimenyetso ushaka kukwereka. Ntubona yuko mbikubwiye yuko uzasama hari n'ikimenyetso dore mwene wanyu Elizabeth ubafite na winda y'umuhungu yo muzabukuru. Ubwo ushaka wenda kumenya yuko ibyo nkubwiye ari ukuri wajya gusura Elizabeth nawe akakwihera ubuhamya bwabyo. Ubwo nugerayo ugasanga Elizabeth yaratwite uraza kumenya ko ibyo tuvuganya ari ukuri. Haleluya, Imana yacu ishimwe cyane kuko ivuga ijambo ikariherekeresha ikimenyetso cyangwa gihamya yuko ari Imana mwavuganye. Imana ishimwe cyane. Isomo rya 12 rero ni ukugira umuco mwiza wo gusurana. Nari maze no kubibabwira iyi irivuka rya Yesu niritwigishe gusurana. Umukristo ntabe mu rusengero yigunze, ntabe mu rusengero nta muntu umugeraho, ntabe mu rusengero nta muntu umuvuga mu izina nta umwitaho nta tsinda bamuryamusura. Murebe muri Luka igice cya mbere umurongo waho wa 39 haravuga ngo muri iyo minsi Mariya arahaguruka agenda yihuta ajya mu gihugu cy'Urukiga mu mudugudu w'i Yudaya yinjira mu nzu ya Zakariya aramukanya na Elizabeti. Maze Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya, yumvise indamutso gusa umwana asimbagurika mu nda ye. Elizabeti yuzuza umwuka wera avuga ijwi rirenga ati mu bagore urahirwa n'imbuto yo mu nda yawe irahirwa. Urumva murumva aya magambo avuzwe mu bagore urahirwa n'imbuto yo mu nda yawe irahirwa. Kandi wagiye kumusura kugira ngo arebe ko kuko atwite, kuko marayika yari yamusobanuriye ati ikimenyetso gihamya ko ibyo nkubwiye ari byo, genda urebe Elizabeth ubu nawe aratwite uku n'ukwezi kwe kwa 6. Akihagera bagihoberana yumva ubuhanuzi. Ubuhanuzi buvuga ngo mu bagore urahirwa n'imbuto yo mu nda yawe irahirwa. Mbese ibi nabikesha iki ko nyina w'umwami wanjye yangendereye? Urumva Yesu ari mu nda, inda nibwo ikijyamwo, hanyuma ariko ni umwami wa
wa Elizabeth kandi ari mu nda ntaranavuka bivuze ngo yari umwami ari mu nda yari umwami atarajya mu nda yari umwami avutse igihe cyose Yesu n'umwami izina rye nirihabwe icyubahiro icyo nshatse kubabwira ni iki umurongo wa 45 bavuga ngo ijwi ry'indamutso yawe ryinjiye mu matwi yanjye umwana asimbaguritswa mu nda yanjye no kwishima uhe mwana uwo mwana mareka ari yamubwiye atwite kandi ahita ashyiraho inyigisho ivuga ngo hahirwa uwizeye yuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora Imana ishimwe Maria rero nawe ahita yuzura umwuka wera ahita ahanura aravuga ngo umutima wanjye uhimbaza umwami Imana n'ubugingo bwanjye bwishimiye Imana umukiza wanjye kuko yabonye ubukene bw'umuja wayo kandi uhereye none abibihe byose bazanyituhiriwe kuko ushobora byose nkoreye ibikomeye n'izina rye niryera imbabazi ze ziri kuba mwubaha uko ibihe bihaye ibindi yerekanishije imbaraga ukuboko kwe atatanije abibone mu byo batekerezaga mu migambi yabo anyaza abakomeye intebe zabo ashyize hejuru aboroheje abashonje yabahagije ibyiza naho abakiriya basezereye amara masa atabayisirehera umugaragu we kuko yibutse imbabazi ze yasezeranije basogokuruza kwazabagirira Aburahamu n'urubyaro rw'iteka ryose nuko uyu murongo nawe ushakaga nuko Maria amara amezi nk'atatu kwa Elizabeth abona gutaha gusurana yamusuye amezi atatu bari kuvuga iki baririmba bahanura baseka bishimye basangira buri wese areba kundaye agaseka buri wese aririmba buri wese ahanura Imana ishimwe cyane irivuka rya Yesu niritwigishe gusurana tukimara gusurana ubusuye ahita gusengera nawe kandi usenge musangire myishime nushakurare wongerurare kubw'umwuka wera icya 13 ni ugushima Imana muri Luka igice cya mbere umurongo wa 46 ni imirongo maze gusoma noheri ivuka rya Yesu niritwigishe gushima bivuye mu magambo Maria yavuze aravuga ngo umutima wanjye uhimbaza umwami Imana gira amashimwe nubwo waba ufite ibibazo nubwo waba urwaye urwaje wahuye n'ingorane zitandukanye ariko amashimwe ntabure kuko igikomeye Imana yaragikoze yaduhaye umwana wayo kugura ukunda Imana yadukunze horana amashimwe nubwo imbere yawe haba hari igihu nubwo imbere yawe ubona umwijima ariko amashimwe ntabure muri wowe isomo rya 14 n'ukuyoborwa n'Imana nari nababwiye umurongo uri muri Matayo igice cya kabiri umurongo wa gatatu muri Matayo igice cya kabiri umurongo wa gatatu hari yanguru nabasomeye y'abamarayika bayobowe n'inyenyeri bakarinda bagera aho umwami yavukiye Imana nikuyobore mu buzima bwawe bwose Imana nikuyobore icyo uzakora aho uzatura Imana nikuyobore uko uzitwara mu bibazo ufite ukuzitwara baguhamagaye kwisobanura Imana nikuyobore Imana nigufashe mbese uritwara gute Imana yayoboye bari abanyabwenge iracyahari ikabayobora ikabageza aho igitangaza cyabereye iyi Imana rero iracyayobora abashaka kuyoboza inzira reka nawe uze kwicisha bugufi mu mwanya wo gusenga kugira ngo nawe Imana ikuyobore inzira igukwiriye wowe n'abana bawe batoya isomo rya 16 ariho nsoreza ni ukwemera ku bintu byose bishoboka iri somo rirakomeye bene data mukwiriye kuryumva twizihiza irivuka ry'umwami wacu kwemera ku bintu byose bishoboka turareba muri Matayo igice cya kabiri umurongo wa 13 ni somo ririmo inyigisho ikomeye cyane Matayo igice cya kabiri umurongo wa 13 haravuga ngo bamaze kugenda marayika w'umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi ati byuka ujyane byukujyana umwana na nyina uhungire muri Egiputa ugumeyo ugeze aho nzakubwirira kuko Herode agenza umwana ngo amwici murumva bene data kwemera ko Imana ihunga kwemera yuko Imana ishobora urumva umwana w'Imana yavutse ariko malayika araje yemeye yuko bamujyana muri Egiputa agahungirayo kugeza igihe bazamubwirira none harimo n'irindi somo ryari ryo kumvira Imana ngo nawe ahera ko arabyuka ajyana umwana na nyina nijoro ajya muri Egiputa wumva uwo mwana ugiye ubutware afite ubushobozi afite ariko aremera ajyayo muri Egiputa ngo agumayo murongo wa 15 ageze ubwo Herode amaze gutanga
ngo ibyo umwami imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore ngo nahamagaye umwana wanje ngo ave muri Egiputa bimwe nari nababwiye ho ibi ni ibi ngibi ni Hoseya wari wabihanuye igice cya 11 murongo wa mbere havuga ngo nahamagaye umwana wanje ngo ave muri Egiputa noneho urumva amaze kugenda amaze kuvuka Imana ihita imurebera ibona yuko Herode ashaka kwica abana bose b'abahungu kugira ngo umwana Yesu rero adafiramo haba gahunda yuko bamuhungisha ubuzima bwose Yesu yabunyuzemo bene data mwumvira ijambo mwemere ko ibintu byose bishoboka none ushobora kuba ukomeye ubundi ukaba utarukira ukomeye none ushobora kuba utarukomeye ubu tuvugana ukaba wabaye umuntu ukomeye ushobora kuba ufite ibintu byinshi bugacya nta na kimwe ufite ushobora kuba nta na kimwe wari ufite bugacya none ufite byinshi irivuka rya Yesu niritwemerere niritwigishe bitujyamo ku bintu byose bigize gute bishoboka ko nabakiranutsi bashobora no kurengana nkaba Stefano bakamutera amabuye Imana ireba ahubwo Imana irimo ireba ubugingo bwe nyuma yo gupfa igahita imujyana akaba mu buzima bw'iteka ryose ibi rero ni inyigisho zidukwiriye kumva dukwiriye kumenya kuvuka kwa Yesu bikwiriye kutwigisha iki bikwiye kutwigisha ibi bintu byose mbabwiye hanyuma tugafata umwanzuro umwanzuro ni mu ndirimbo iririmbwa ku munsi mukuru wa Noheli indirimbo ya 2024 niyo nifujemo ko twasoza inyigisho dusenga ivuga ngo ngwino uze mu mutima wanjye umbemo ndabikwemereye ngwino utahe mu mutima wanjye wiboneremwo aho kuba nagira ngo dusonze tubwira Imana ngo tuyikaze ubwira Imana ize ibe mu mutima wawe niba uri umugabo niba uri umugore niba uri umusore niba uri umukobwa niba warasengaga ukaba utagisenga niba waraguye niba ufite intege nkeya niba ufite umubabaro niba ufite ingorane zigukomereye cyane bwira umwami uti ngwino uze ube mu mutima wanjye hanyuma umubwire n'iri jambo rivuga ngo uze umbemo ndabikwemereye Yesu numara kumwemerera kuba mu mutima wawe namara kwiboneraho kuba mu mutima wawe wamaze gusohora imirimo ya kamere wamaze gusohora ibyaha wamaze gusohora imyanda byose byabigeranwa n'iminyanda ubusambanyi ubugome inzika ingeso mbi kugambirira nabi ubugambanyi ubugome uburozi ibintu bibi byose ubisohore hanyuma ubwire umwami aze yime mu mutima wawe noneho umubwire uti ndakwemereye mwami aho uri hose uyu mwanya twawufata tugasenga tumaze kumva icyo ivuka rya Yesu risobanura dusoze tuvuga gutyo rero fungura umutima wawe emera gusengana nanjye risengesho ribwira umwami yuko twifuza yuko yaza akaba mu mitima yacu akatubamo tukamwemerera icyubahiro n'ubutware n'ubushobozi bibi by'Uwiteka dusenga Imana rero Imana iguha umugisha ubyemeye ko twasengana rero wagira ikimenyetso cyo gusenga buriya gusenga no gupfukama gusenga no guhaguruka gusenga no gufungura umutima gusenga no kuzamura amaboko gusenga no kugira reaction y'ubuzima urimo aho waruhagaze ko warumeze gira icyo uhindura hanyuma dusenga Imana cyane cyane tureba ku mutima umutima wemeye kwakira Yesu umutima wemeye kwimika Yesu kugira ngo abumwami reka dusenga Imana turagushimiye mwami Imana yacu turagushimiye kubwira ijambo uduhaye kugira ngo dusobanukirwe akamaro uburyohe umugisha biri mwivuka ry'umwami wacu Yesu mwuka wera nabane nabumvise ijambo kandi nkuko tubisabye mwami uze ube mu mitima yacu turakwemereye uzube muri twebwe turakwemereye umuntu wese mwami wari kwikira ijambo akaba kwemereye ko uba mu mutima we nanjye mfite kwizera ko nawe wemera kuba mu mutima wo gushaka kubera yuko urambuye amaboko kugira ngo wakire ukugana wakire ugushaka urakoze mwami kuko tubabariye urakoze kuko abaguye ubabyukije urakoze kuko abanyabyaha bababariye kandi urakoze kuko imbaraga z'umwuka wera zigiye kudushoboza kuguma mu nzu yawe no kwita ku mategeko n'imigenzo byose bituruka mu ijambo ryawe bikorerwa mu itorero icyubahiro n'ubutware n'ubushobozi bibi byawe tubisabye Imana ikomeye n'izina rya Yesu Kristo umukiza wacu Amen.